mukobwa tumaze kumenyerana ku bintu byerekeranye n'ibyo guteka ndetse n'ubugeni n'ubukorikori byose urahayasanga ku Gasusuruko TV. Rero uyu munsi nabateguriye ikiganiro cy'uko ushobora guteguramo ji ya betarave. Mbamenyesha ko iyi ji ifite umwihariko cyane mu maji yose twagiye dukora, kuko ni ji ishobora kongerera umuntu amaraso, ishobora kukuba ubudahangarwa mu mubiri, ishobora gufasha uruhu rwawe, ishobora ni byinshi cyane. Nawe ushobora kwandikamo ugasacinga ukareba akamaro ka betarave. Ako ni gake yambabwiye. No ku bantu bafite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso, iragufasha. Ku bantu b'abadiyabetike irabafasha, ifasha abantu benshi cyane. Niyo mpamvu nanjye nakoze ubwo bushakashatsi, ndavuga nk'icyiza nuko nabereka uburyo itegura, kandi ni uburyo bworoshye cyane, kandi nta nubwo iba inahenze kuyibona. Rero mwagerageza, niyo waba nta kibazo ufite muri ibyo mvuze, ushobora kuyifata kugira ngo wongere ubudahangarwa bw'umubiri wawe. Njye rero ngiye kubagezaho iki kiganiro, ndi Josiane kandi Iradukunda, ngiye kubereka uburyo ki uyiteguramo wifashishije ibintu bike cyane. Ni betarave ubwayo turi bukoreshe, noneho dukoreshe n'amazi na blender yacu kudufasha kugira ngo tubisye. Tugiye ushaka washyiramo agatangawizi, ushaka washyiramo akananasi, ariko ngiye kubereka iya betarave yonyine gusa, nta kindi kintu mvanzemo. Mureke rero dutangire, mbereke uko tuyitegura. Tugiye gukata izi betarave, niturangiza tuzishyiremo hariya tuzisye, tuyungurure akaji kacu kabe karabonetse. Ushaka washyiramo amazi y'akazuyazi, ushaka washyiramo akonje, biterwa n'uko wumva ubishaka. Reka dutangire mbereke. Mwakoze kuba hano natwe rero muri iki kiganiro kigufi cyane cy'uburyo ushobora guteguramo aka kaji ka betarave koroshye cyane, kakugirira akamaro mu mubiri, ni keza cyane. Rero mwakoze kuba hano natwe. Imana ibahe umugisha. Njye na Josiane Iradukunda, Imana ibarinde.